Abana baburaye, si ubu turarya igikoko. Gusa amaherezo azaba yaje, ariko uru rushaka ntabwo ari rwiza pe. Wetin be this? Yewe, ntategereza, wenda hari ndabona nguye haje kuryama. Nyuma yaho wenda hari turabona ibiceri byo guhaha, wenda abana bapfe kuba bashigishiye nk'agakoma hamwe babona ikibafata mu nda. Gusa barajya ku ishuri gute? Mbe nihanganye ho gato. Semani, wajya unasinda gakeya mwo. Wowe uzahura n'ibindi ikize ni iki wowe nacyo. Cyangwa uriya uri. Mba chérie, bimeze bite? Shaka mvugishije. Wa mugabo we. Se hari Wa icyo mugabo we, wabaye? Uyu mugabo arananiye. Abuze iki se? Mupfuye iki se? Nta na Kuba yasinze. Nta na kimwe muri ubwo rwanjye yabuze pe. Wa mugabo we, ari umugeni waramye n'umuntu uri kwituma, ninde witonda? Umuntu witonda nturi kwituma. Uyu mugore mana. Yumvise ko ndi kwituma rero. Ariko gusa nubwo ngusubije, ntabwo nzi imva n'imvano yabyo, ntabwo namenya ngo ni gute ubwo se. Ariko nje ntabwo Wa nzi icyo mugabo yarakaje rero, umugore ibintu wacu. ntabwo washobora kubikemura, ahubwo reka mpamagare abandi bagabo bamufashe kubikemura. Uyu mugabo. Gira nta biti bikemura kugira muzajye mwiteza. Reka mpamagare bagenzi bawe Nyine, baze bafashe na bene buriya wabo koko. gukorera kino kibazo. Nyine hari icyo dupfa. Mani, wikongera kubizuba mwese. Sawa, reka tuhagere, ahubwo twanahageze. Ako madamu, icyo usigaye Ni karibu. Harya ngo byagenze bite? Uyu muvandimwe wanyu arananiye. Yakunanije iki? Asigaye aza bwakeye, ntagitanga amafaranga. Buriya ntabwo ahaha. Ntabwo aha, ariko nyine reka mbanze mbakire mbere ko ngira icyo nongeraho. Wenda nawe ndabona mu turaba turi kumuteguza naze, wenda hari mwebwe muramwumvisha ko hari ikibazo cyahabaye abyumva. Gira ukuntu ahaha utagenje. Mube musoma, nzanane mpamagare umugabo aze mbamenyeshe icyatumye mbahamagara. Ibyo wigize bakuru bawe bageze aha. Uzi yuko umugore wawe yazanye abakuru bawe? Bakuru banjye ngo bakore icyo bari baje. Jewe bakuru banjye se buri wese ntafite urugo? Urugo rwose, none ku buryo batagukemura ibibazo mufite mu rugo rwanyu? Jewe urugo rwanjye nubajyamo n'umugore wanjye neza kandi ntacyo. Neza, ariko ukurega. Wowe wahageze. Sama mugabo. Kutangiye uzana inzoga gutya se? Urananirwa gukemura ikibazo cyo mu rugo use unzaniye inzoga, eh? Ubuzima nk'umuvandimwe nuko nanjye nabonye mwatuzindukiye mu gitondo rwose, ariko nta kindi kibazo kiri mu rugo rwacu, tumeze neza. None se urukora mukuru wawe namuhamagarije ubusa? Ikibazo, none baduhamagariye iki? Wa madamu, hari ikibazo? Abana baburaye, uje mu gitondo, ubwo se uri kubona umuntu yaza gutwaza? Ariko si madasinzika nahashe. Oya, nta mihahino yose. Abana baburaye, abana baburaye, nanjye usanze municaye mu muryango, nabuze uko ngira ubuzima. Niko mufa, ujya wemera ko ndi mukuru wawe? Uri mukuru wanjye wa mama. None se ibyo bintu by'amanyanga uri kuzana, umudamu wawe aduhamagariye iki? Nta manyanga. Abana baburaye. Oya, none se Ubu ngubu tuvugana abana bawe babuze imbaraga zo kujya ku ishuri. Rwose Ubwo se urabona madamu, amaherezo keretse azaba ayahe? kutanyugwa, keretse iyo amafaranga yose iyo najanye, keretse ni 5000 najanye, kandi nanakora 30,000, mbese 25. None abana 30,000 niba warisize, abana baburaye gute? Iyo ushatse kuvuga ko ntakunda abana banjye, nta mafaranga umpa. Oya, ahubwo wene mwo waba wagize agakungu k'abadamu. Jori, ukuntu bimeze rero, nk'abagabo duteraniye aha ngaha, uyu mugabo wawe niwe kibazo. Ni ikibazo cyane. Niwe kibazo. Oya, twanabibonye kuko Tuza, tuza. nta mugabo ujya kunywa inzoga imeze gutya. Ujya kunywa inzoga y'25,000? Urugo washize yiki? Jewe mu rugo rwanjye nsiga nahashe. Wahashye iki? N'abagaburiye. Ari kukurega iki? Jewe wenda umugore kese niba ari ikindi kintu ari kubona, ariko nta kiri mu rugo. Yakureze kutahaha. Akoze kudahaha, mani. Ariko naba naha mu rugo. Muhangayike, ikibazo mugikemuye kuko Naba mu rugo. Ukuntu bimeze. Ngakiri. Umva rero wa mugabo. Tukabakiriza n'umusore. Umva nyine nkubwire. Hariya ubona bya birara byo ku muhanda hariya. Gushaka ko abana baba nk'aba ngaba. Bari abana babaye iki? Babaye iki? Ubwo ugiye kuvuga ngo nawe ngo ni ibirara, kandi barabara nta Abantu bo kugenda banywa itabi mu Impamvu nzira. atari ibirara ni uko babaye nk'uko nawe waje wabaye. Byananiye byashanze njye mba nabuze n'icyo nakora manje wallahi kabisa. Iyo nagasomye mbona inkwavu ziri bibo. Ariko se buriya mwana ubonye bari abatipe ukuntu baje bari gushwana ngo nje muzazana za magore, njye sinzigera ndongora. Nanjye ntabwo nzarongora mani. Nanjye nta mugabo nkeneye. Nawe se. Umwuzira. Nta mugabo nkeneye pe. Uzajya uremprimira iwanyu, uzajya urabyarira iwanyu. Oya, ntabwo byashoboka. Uzabikora. Ariko rero aho kugira mbe nka kuriya abantu bafite amafaranga nta kintu na kimwe babuze, ariko nibo bahora bari kuryana, njye sinzigera ndongora. Nanjye nta mugabo nkeneye kandi biri seriye pe. Nta mugore nkeneye nanjye, reka ninywere nta kindi nzakora.